Burya kuvangavanga ibintu cyane, umuntu akubonye muri iki, ejo akubonye muri iki, ejo bundi akubonye muri iki, abura aho akubariza. Mbese na identité uba ufite. Umuntu dufite ikintu tumuziho. Niba ari Claude ucuruza inyama, tuzi ko acuruza inyama. Tuzi ko acuruza inyama. Niba ari Kazungu motari, tuzi ko atwara moto. Isaha n'isaha mfite urugendo, namuhamagara akangeza aho ngiye. Ikintu turi kugarukaho cyane ni ukugira umwihariko na identité yawe. Ku muntu ukuzi, iyo bavuze izina ryawe ahita yumva iki? Iyo bavuze Yambi wumva iki? Ku buryo umuntu navuga izina ryawe ahita amenya n'ikintu kikuranga.